Hello, uyu munsi rero ngiye kwereka ibikorwa byo mu gikoni bike bike ku tumwe na tumwe tuba dukwiye kumenya mu gikoni umuntu aba akwiye gukora. Icya mbere ngiye kubereka bwa mbere ngiye kwereka uburyo ushobora gukipinga inyanya zawe mu gihe kirenze iminsi ya yindi wibaza ko zamara. So ni ukuvuga ushobora gukipinga inyanya zawe ugasanga uziguze nyuma y'umunsi umwe zihise zimera nabi. Ariko ukoze ibintu ngiye kukwereka zishobora kumara iminsi myinshi iruta iyo wibaza ko zamara. So inyanya zanjye murazibona. So icyo ndi gukoresha ndakoresha te. So ndakoresha tepi yanjye. So iyo ufite tepi yawe rero ukata gato gato ugahita ushyira hano hejuru, ngira ngo murareba akantu hano munsi, ushyira hano hejuru no dushyira ugahita ushyiraho nk'uko nguko nkomaho. Noneho urunyanya rwawe ugahita urusubiza hahandi ukameka igashora zose uko uzishyizeho ugahita ugenda uhomaho nk'uko. Ariko isitiri nubwo waba uzibika ahandi hantu atari muri firigo helps, birafasha, ntabwo inyanya zawe zipfa kubora, zimara igihe kirekire kinini kiruta cya kindi wibazaga. So namwe muzabikore muzakoreshe tape, kuko ndabizi harimo abari babizi, hari abatari babizi. So murakoze, ubwo nimwabikora muzakomentinge hasi muzambwire uko byagenze. Kwereka ushobora gukipinga ibintu byawe neza cyane, ushobora kuba byatuma ibintu byawe biba ready mu buryo bwihuse. So tugiye ku mineke kuri banana. So ni ukuvuga izi banana ntabwo nashoboye kugira amahirwe yo kubona banana z'urwatsi rubisi, but what I can tell you, iyo banana zawe ziri green, zikiri green, ukaba uzifite, hari uburyo tuguramo banana zikaba ziri green ukaba ushaka ko zisha vuba mu buryo bwihushe mu minsi mikeya iruta yayindi ushobora kutakora ibyo ngiye kubereka bigatinda. So uzakoresha uzaba ufite green zabambe banana zawe ari urwatsi rubisi ari green. Noneho uhite ufata ikintu icyo ari cyo cyose, iyi ni isahani rekeye ariko byavana naho ubika banana zawe sigaye. Uhite ufata banana yawe, noneho mu mbuto zose dufite imbuto uzakoresha apple niyo uzahita ushyira hamwe na banana. Asigaye uhite ufata ukoreshe plastic wrap, niyo ngiye gukoresha noneho mbite mbiratinga. Ngira muraro ukuntu bizaba bimeze, ahasigaye ushyire ahantu usanzwe ushaka kubishyira
imineke ya uzayikuramo mu minsi mikeya cyane uko wabikeka byamara ubwo rero nibyo nashaka kubereka ku bantu batabizi ko mushobora kubikora kubereka hano ngira ngo murabona ko mfite imbuto zanjye hano mu cyeru so ni ukuvuga izi mbuto zanjye ngiye kubereka uburyo ushobora protecting nuze imbuto zawe kugira ngo ntizijwemo ama bugs nuze ibintu by'amasazi utuntu tw'udukoko tuguru kuduki urazi nkari igihe bibukumye ugasanga harimo udukoko ukuntu resipite bigushike rero ngo nzabigenza gute so icyo uzakora ukaramukonyemo harimo utu bugs tw'udukoko turi ku amavuta cyane iki uzakora uzakoresha iyi ntuze ngende vinegar niyo ngiye gukoresha none ikindi kintu ndigukoreshe ndakoresha stock isoko muzi dukoresha turi koza amasaka noneho ureke zasazi zaza zijemo ubwo nk'uko kuri kubireba hano so murakoze nibyo nari mbafitiye meze murebe video zacu n'ukuri murakoze kandi please ndabasabye batarakora subscribe muzikore abatarakora like muzikore musheringe mu commentinge murakoze bye bye.